Ibihe byiza nshuti bakunze ibi biganiro bya Razo TV ikaze mu kiganiro cyo kuri aya masaha ikaze mu kiganiro cyo kuri uyu munsi mwese mu bice bitandukanye ndabasuhuje abari mu ntara ya diaspora mwese ndabasuhuje abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari mu Bwongereza bari mu Budage n'ahandi henshi hagiye hatandukanye n'abari mu Bubiligi mwese mudukurikiye ndabasuhuje abari mu Rwanda bari muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo ndabasuhuje abari mu gihugu cya Uganda ndabasuhuje rwose ikaze mu kiganiro cyo kuri uyu munsi ni bwana Edi mugiye kubana muri kiganiro ni nako kandi turi bugende tubageza updates zigiye zitandukanye turi buze gusesengura n'ingingo y'ibyabaye kuri uyu munsi turaza kubigarukaho njyewe ndaza kuba ndi kumwe na mugenzi wanjye n'ubundi mu kanya gato ndi bumwakire kuri mikoro ya kabiri ariko turababwira byinshi bitandukanye aho perezida Félix Antoine Tshisekedi hari ibyo yemeye turi buze kugarukaho situation y'urugamba uyu munsi uko rumeze uko ruri kugenda turaje tubigarukeho kuri ubu hari ibibazo biri kwibazwa turi buze kugarukaho turebere hamwe se abakongomani babyizera bate turaza kurebera hamwe abantu bagera ku 1500 binjiye muri 23 n'undi mubare uri buze kwiyongeraho ikindi kandi turaza kwerekeza muri mitumbala ahangaha muri sake n'ubundi turebere hamwe ibiri kuhabera twerekeze muri Nyiragongo ahangaha naho turaza kuhagaruka twerekeze no muri Masisi aba civile n'ubundi aba kugeza kuri bashanga bamaze kuburirwa nako kandi turi buze kurebera hamwe abaturage b'Kinshasa babayeho bate muri iyi minsi nabyo turaje tubigarukeho n'izindi updates zigiye zitandukanye ntababwiye muri aka kanya ariko turi buze kuzigarukaho neza gatanu kuri gatanu ntangire nakira mugenzi wanjye kuri mikoro ya kabiri nkuko bisanzwe n'ubundi ni Clovis muba muri kumwe cyangwa se tuba tumanukanye kubagezaho amakuru akomeye cyane n'ubundi imirwanira cyarimo tugiye kubabwira n'ubundi byinshi cyane biri kuranga urugamba ukuntu rumeze aho bita muri ngumba urugamba rurakomeye cyane aho bita muri rutoboko ibintu birakomeye muri Kimoka ndetse Kimoka n'ahandi usatandukanye turaza kubazengurutsa tubanze tubabwira ukuntu ibintu bihagaze kugeza ya magingo cyangwa se sa save ibintu byakomeje guhindura isura mw'abantu mwe Leta ya Kongo yabonye izindi suko inshyashya ese ziraza kuba zifashe ikiko n'izari zihari zahungishijwe zikajyanwa Bukavu ibyo byose turaza kugenda tubyigira hamwe tubabwira ukuntu ibintu bihagaze kugeza ubu ngubu gusa icyo twabonye kuri uyu munsi nuko abasivili benshi cyane bakomeje kugenda bicwa cyangwa se baburira ubuzima mu bitero byagabwe n'ubundi n'ihuriro rya FARDC ubwo rero reka tukubwire ngo wowe icyo usabwa rwose nuko no kutwereka urukundo gusa uciye kuri likes ukohereza ndetse n'udutima twishye cyane yego mu Burundi ariko nabo babayeho nabi rwose babayeho nabi nyuma yuko hari ibigiye bitandukanye bigenda bivugwa amateka mabi cyangwa se ibyo bagenda bakora ariko mu byukuri reka tubigarukeho neza gatanu kuri gatanu bwana Clovis duhere n'ubundi Kinshasa nkubwira makuru ariyo uyu munsi wa none muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo hagenda habera ibintu byinshi bitandukanye ariko kuri uyu munsi rwose abantu b'Kinshasa bakeneye gutabarwa abaturage baho kuko kugeza amaginga ya aba baturage kubw'umutekano kano wabo muke bafite bari kurara hejuru y'amazu ariko cyane amatora hejuru y'amazu kandi bakararayo bati kurara mu nzu ntacyo bimaze ubwo banyiciramo rika nsore matura nge mu nzu rwose kugira ngo ibintu biba baze byibura ndi kubareba murumva ko ntabwo ikibazo cya Kongo kiri mu burasirazuba gusa ibintu birakomeye Kinshasa niwo murwa mukuru wa Kongo abantu twarababwiye ko nejo hari abantu bagiye rwose bivugwa ko bishwe umuryango wishwe umumama n'umwana we urumva ko ikibazo cyaragutse cyangwa se ubwicanyi bugenda bwaguka bufata indi ntera batazitwaza rwose ngo imirwano cyangwa se intambara iri kuba mu burasirazuba ifitwemo uruhare na M23 murumva ko ahubwo umutekano muke wamaze kuba mu gihugu hose mu bice byose bitandukanye nta muturage w'umunyekongo wishimye nta muturage w'umunyekongo wishima ariko ubwo ni nako igoma bimeze nabo bari kugenda kurara mu mashyamba abandi bakarara aho bakorera kugira ngo baze kuba batekanye n'ibintu byabo biye bitekanye ibi nibyo biri kuranga Repubulika na Demokarasi ya Kongo muri iyi minsi nibyo biri kugenda biyiranga n'abaturage bakomeje gutakambira leta basaba ko yabatabara bakabona ubuzima bwiza nk'abandi nabo bagatekana dukurikije ibyo tugenda tubwirwa n'abantu bagiye batandukanye muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'aba
bataramu bose dufite hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagenda baduha amakuru nibyo bagenda batubwira bwana Clovis. Reka twerekeze noneho kuri Felix Antoine Tshisekedi, uyu mugabo wamaze kuba yemerera Sadeke n'ubundi gukomeza urugamba ndetse na FRDC ngo barwane badahagarara, barwane uko bashoboye kose. Uyu rero ni umugabo wamaze kuba yemera icyo bari buze gukora cyose, ibisasu bari buteraho biri bufata ibyo ari byose, yemeye ko biba barwane cyane rwose. Ibintu ntago biri buze koroha. Navuga ko urugamba ruri guhindura isura noneho bikomeje kugenda bigorana, ndetse amadetayi menshi buri ruhande ruri kugerageza kuyafunga kugira ngo rutaza kuba rutsindwa kuri uyu munsi. Urabona ko nta muntu n'umwe ushaka kuza kuba atakaza urugamba, ariko n'ubundi intare za sarambwe zifunze hose bukwasi, kuko zabashije kwegera imbere. Urebye aho imirwano yatangiriye bari kugenda begera imbere, kuko ibirometero bisigaye kugira ngo bagere Goma ni bice cyane. Abo ku Rwanda rwa FARDC nubwo bari bahagurukanye niyo nka bamanukanye bitwaro byinshi bitandukanye, ndetse bakamanukana na koalisiyo yabo yose. Abasadeke barakaye ariko bakomeje nabo kugenda bahondagurwa, n'ubundi biri gutanga ubusa amadiplomats bakohereza yandi byose bagakubitwa, ariko urabona ko n'ubundi urugamba ntabwo bashaka kuza kuba banakira vuba. Abo ku Rwanda rwa FARDC ariko n'ubundi intare za Sarambwe nazo zikomeje kugenda zibapusa, zibasunika zibegeza inyuma ku buryo bukomeye. Yego, zikomeje kugenda zibasunika zibapusa begera inyuma ku buryo bukomeye. Izo ni ingabo za Sadeke. Ariko reka twinjire n'ubundi muri situation y'urugamba. Uyu munsi uko byari byifashe, hari gukoreshwa intwaro ziremere, heavy weapons, batitaye ngo zirangiza iki cyangwa se ziraza gutabara iki, batitaye uwo waziteye cyangwa se umusivile. Nizo Sadeke iri gukoresha heavy weapons. Ikindi rero na M23 iri kubasubiza mu buryo budasanzwe. Ndatekereza ko yo iri kugenda igendera ku mahame n'ubundi intambara. Niyo mpamvu kugeza kuri uyu munsi wa none abaturage batarinubira imirwano n'ubundi ya M23 buryo irwana n'ubundi. Kugeza kuri uyu munsi wa none abaturage ntaho turumva abari mu gice cya FRDC bavuga bati M23 yaturasheho. Barasa n'ubundi hari ingabo. Ubw'ikindi gikomeye kuri uyu munsi kiri kuba hari biri kuvugwa ko mu masaha make cyane, isaha hashobora kuzanwa n'ubundi zi drone, hashobora kuzanamo drone muri rugamba ruri kurwanwa uyu munsi. Urabona ko bari gutsindwa cyane, baragerageza gukoresha igishoboka cyose, intwaro bafite zose kugira ngo barebe ko bahangana n'izi ntari za sarambwe zikomeje kubazengereza. Sadeke twari tuzi ko ari abasirikare ba kinyamwuga, ariko nabo ngiye natangiye kubacishamo ijisho, kuko nimba batangiye bakomeje nabo gufatanya na FARDC gutera ibisasu mu bice birimo abaturage, urumva ko nabo n'ubundi ntaho batandukaniye na FARDC cyase n'aba Wazalendo. Nta nubwo ubundi bakabaye banifatanya na Wazalendo n'abantu iyi mitwe yindi igitandukanye, kuko iriya mitwe ni imitwe ipfa kurwana itareba ngo turarasa, itareba ngo turisha abaturage cyangwa turi guhangana n'umwanzi. Ubwo rero Sadeke nayo bagiye mu mujyi umwe n'ubundi, haramutse hanabaye cyangwa se M23 iramutse buriya ifasha ubutegetsi buriya, nayo njye nayigira inama yo kubiri mu bantu yanarega nabo bagakurikiranwa ibyaha by'intambara. Bagakurikiranwaho ibyaha by'intambara biramutse bibaye koko. M23 yaba yaragaragaje ukuri ku ibyabaye, kandi mu by'ukuri no kuba M23 uyu munsi wa none itarahabwa ubutabera, nuko kugeza amaginga ya aba bakomeje kwinangira cyangwa se aba bagabo ba Sadek ndetse n'aba bagabo banyamahanga bakomeje kwinangira. Kuri uyu munsi rero hari kwibazwa ibibazo byinshi bitandukanye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bwana Clovis, n'ubundi hari kwibazwa ibibazo bitandukanye, bikibazwa n'abakurikira uru rugamba cyangwa se abantu benshi bagiye batandukanye bakomeza kugendera hafi iby'uru rugamba, ndetse n'abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barabyibaza, yaba baba muri Kongo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barabyibaza, ndetse n'abandi bose bagiye bahunga. Uyu munsi wa none ikibazwa
kivugwa ni kimwe nawe uboraza kumfasha gusubiza iki kibazo uturi buze kugifataho iminota twibaza iki kibazo turebe ku mpande zose ukimbire ku ruhande rw'abaturage uko babifata ndetse yewe no ku ruhande rw'abanyamakuru n'uruhande rw'abasesenguzi ndetse n'uruhande rw'amahanga uyu munsi wa none abanyekongo baribaza ese abakongomani bizera ko abanyamahanga bagiye kuba kubarwanirira urugamba bagapfa mu kimbo cyabo nicyo kibazo kiri kubaza cyane abakongomani ndagisubiramo kugira ngo cyumve neza ese abakongomani bizera ko abanyamahanga bagiye kubarwanirira urugamba bagapfa mu kimbo cyabo icyo kibazo cyakibazwa n'umuntu rwose onavuga ngo udatekereza neza kuko umuntu bwa mbere wowe ubanza kwikunda kurusha ukundi umuntu agukunda nuramuka utikunze ngo witangire igihugu cyawe ntuzibaze ko hari undi muntu uzaza kukunda igihugu cyawe kukurusha ahubwo icy'ingenzi bakabaye bitanga kurusha uko bateze kuri Sadeke amakiriro uko batega amakiriro ku barundi uko nubwo abarundi bapfa batagira ngo wabari kwitangira Kongo nubwo Sadeke ipfa cyangwa bagafatwa ntago bitangiye Kongo cyane cyane ikintu bitangira n'amabuye y'agaciro baje kwikurira hariya muri Kongo igihugu cyabo nibakomeza kukigabiza abanyamahanga kizacikamo ibice barebera ndetse yewe wa muntu kizajya habikurusha uko babitekereza kuko urugero tugenda tubaha mwese munabona n'uburyo igihugu cya nkaha ku mugabane wa Afurika cya Libya cyacitsemo ibice kiragenda bagiteje amahanga banga kumvira uwari perezida wacyo baragenda amahanga arabafasha kugisenya barangije bisubirira iwabo mu bihugu byabo bameze neza nta mutekano mu cyuriyo nta bikorwa remezo byagiritse ibyo ngibyo bivuze nk'umunyamakuru uri gusesengura ese ku ruhande none rw'abanyekongo uramutse wishyize mu kimbo cyabo ukurikije amakuru tugenda tubona ukurikije abanyekongo uko babayeho wowe ubona babifata bate Abanyekongo n'abantu bambabarire kuba wenda naba umuvugo ngiye kubikoresha n'abantu wagira ngo barezwe bajeyi n'ukuba umuntu yarakuza teta yitetera nta kibazo na kimwe afite bitewe n'uko muri Kongo hari ibintu byinshi cyane bya bihenze n'ibiki usanga nyine ibindi bintu batabyitayeho ntago bashyira imbaraga kugukunda igihugu cyabo ariko uramutse urebeye wenda kuri kotse y'umunyekongo bakabaye bafata ya mbere kuba aribo barwanira igihugu cyabo bakibaza ikibazo kimwe kigira kiti turi kurwana na bari abavuga ururimi rw'ikinyarwanda dupfiki nibamara kumenya impamvu bari kurwana nabo ko bose ari abanyekongo nta n'ikibazo ikibazo cy'ururimi ntago cyatuma musenya igihugu cyanyu mbere na mbere mumenye ko ikibazo cy'ururimi kitatuma musenya igihugu cyanyu kuri uru rwego ikindi kandi mukamenya ko Kongo irimo indimi nyinshi zirenga ibihumbi nk'uko Kongo ituwe na miliyoni 80 ariko muri izo miliyoni 80 bose ntago bahuje ururimi urumva rero kwifata ukavuga ngo abavuguru nuru ngo niba tugiye kurwana nabo bigatuma igihugu cyanyu gisenyuka ni kimwe mu kintu mwakabaye mwibazaho ahubwo mukareba abatuma mupfurwa rurimi yego noneho ku bandi noneho batari muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo abandi bose bagiye bahunga ibibazo biri muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo abo ni bantu babifata gute ko mwakunze kuvugana cyane abantu rero baba diaspora mwabantu mwe bo baba bafite rwose n'akababaro n'agahinda nk'iyo barebye amashusho y'abantu y'ibyabo biri kwangirika nubwo bahunze hari imitungo yabo yasigaye hari hari abavandimwe basigaye hari hari abaturage abaturanyi basigaye hari ya rwose iyo barebye nk'amavideo rero ukuntu n'ubundi igihugu cyabo gikomeje kwangirika ntago batuza ntago basinzira ntago baryama nubwo bagiye hanze nubwo bari mu bihugu bitarimo intambara cyangwa batari guhigwa ariko nabo n'ubundi imitima yabo imeze nk'iri muri Kongo barifuza ko igihugu cyabo cyakongera kumvikana bakongera kumvikana bagahuza bagashyira hamwe bagasenyera umugozi umwe ndetse nabo bakaba ataha umutekano kagaruka mu imbere mu gihugu
yego umutekano kagaruka imbere mu gihugu nibyo atekereza kuri ibyo bibazo bya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuri icyo kibazo cy'aba cy'abanyagihugu batekereza ko nubundi FRDC izaba aba banyamahanga aribo bazaza kurwana ariko njyewe wenda nkize hakanje nuko kugeza magingo ya gisikare cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo gisa naho kidatekereza kuri ibi bintu cyangwa se ngo kibyibazeho ariko ndabona njyewe ku bwanjye bituruka nubundi kuri Félix Antoine Tshisekedi we ntago yiyumva nk'umunyekongo ibi ngibi ndabiha ubusobanuro kuba atiyumva nk'umunyekongo yumva ko umuntu wese impamvu bitewe naho yakuriye nyine n'imico yaho yanyuzemo yumva ko ari gutekereza ko buri muntu wese ashobora kuza wamuhaye iby'umugomba akagufasha mu buryo budasanzwe akakwitangira akaguha ubuzima bitewe nuko nawe yavuye mu gihugu cy'amahanga aje muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntiyarazi urukundo rw'igihugu aje kuyobora araza kuko hari ubutunzi agiye kubona cyangwa se hari umwanya agiye kubona arayobora nawe ntekereza ko ari uko atekereza ko uwo munyine umuhaye ibya mirenge ashobora kuza kukurwanira uko bishoboka ariko njyewe ndagira ngo nkireho akantu ntago amagara y'undi muntu ntago amagara yawe bayaterera hejuru ngo wishyure bayakuzane amagara yaterera hejuru nicyo giciro se wagura amagara cyangwa ubuzima nta giciro kibaho n'iki na kimwe cyagura ubuzima bw'umuntu nubwo wenda abantu bazara muri Kongo akagira ngo ni amafaranga ye yabahaye amafaranga atsanga ni make cyane ntabwo ariyo yatuma baza kurwana nubwo yabaha menshi reka ntabwo baza ngo barwane nk'abanyagihugu ni ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka bitandukanye n'ukuntu umunyekongo we yarwana kuko abanyekongo n'ubundi barwana badahembwa nk'ayabari ariko se kubera icyo usanga n'ubundi baribo bari kwitsanga cyane kurusha bariya ahubwo bakabaye bano bagabo mugane nk'uko waruna kigarutseho ubutegetsi buri butegetsi bubi nibwo bwagiye bushyira ibihugu byinshi bya Afrika mu kaga ubu ngubu twagiye tubona amarevolusiyo menshi cyane mu bihugu bya Afrika ariko na Kongo ishobora kuza kurangira nayo igiye mu gihugu cyana byarangiye kibaye nk'ibindi kikaba cyacikamo ibice cyangwa se bitaba ibyo uyu mugabo agahirikwa ku butegetsi nibyo bintu bibiri bishoboka byonyine bizatuma Kongo yongera no gusubira mu mutse kuko uyu mugabo kubera atakuriye kira gihugu nkuko wari ubigarutseho ntabwo afite urukundo rw'igihugu nkuko undi muntu wari wese wakuriye muri Kongo arufite ntabwo yitaye ku gihugu cye cyane ahubwo we ayumva ko amafaranga Kongo ifite ahagije kugira ngo babe bagura icyo ari cyo cyose kijyanwa ku rugamba kandi ibyo ntabwo wajya kurwana n'umuntu rwose w'intare ya Sarambwe we udaharanira inyungu udafite ikintu na kimwe ahomba ngo uvuge ngo uramutsinda ngo nuko witwaje ngo uri kurwanira amafaranga Nago wapfa kumutsinda uvuze ngo nuko witwaje amafaranga ariko bwana Clovis n'ubundi 23 nayo bakibaza bati abaho ku ruhande rwayo ese nabandi bantu bagiye batandukanye bari bibaza bati ese nyuma y'imyaka 23 batawe mu nkambi bagafashwa n'ubundi bari basizwe mu nkambi n'ubundi ntawo kubafasha uhari birashoboka se cyangwa byashoboka ko basubira inyuma bakava ku rugamba bakareka kurwana icyo cyo rwose navuga ngo ni mission impossible cyangwa se mission impossible ntabwo bashobora gusubira inyuma ibyababayeho muri 2012-2013 barabibonye bumvikana na leta ya Kongo yari icyo gihe ku bwa Kabila bagiranye amasezerano bakemera kushyiranwa hasi intwaro bagasubira inyuma babonye ibyababayeho kandi ntabwo bakemera gusubira mu byabaye kandi buriya baravuga ngo gukosa si ikosa ni ugusubira mu makosa nizera ko batakemera gusubira inyuma niyo byagenda gutse intare za Sarambwe zigomba kurwana kuko ni do or die ntago bagomba kurekera n'ubundi bihaye gusubira inyuma noneho baba bahaye icyuho umwanzi kugira ngo noneho yica abantu benshi urabona ko ubwo yatangira kubakora amakazi noneho yabamara nta nubwo yasigaza n'uwo kubara inkuru ubwo rero nayo niyo mpamvu baje nta mpamvu yo gusubira inyuma igiciro cy'icyo cyose bizasaba bazarwana nibishaka biba ari ukumena amaraso nibishaka bari kwitanga ariko bazarwana kuko baje babyiyemeje nibyo koko nuko baje babyiyemeje M23 yahise itanga ubutumwa aravuga bati we are no longer in 2023 cyane rwose ntabwo tukiri muri 2020
We are no longer in 2013. Ibyo ngibyo wabibwe. Ibyo umuntu byumva neza ni umusadek. Sadek wari waje. Umuntu wahabaye, umuntu wa news. Imamu Sadek. Urashingira kuri Sadek. Sadek yaje yibwira ko. Sadek yaje yibwira ko ngibyo yakoze 2013 ngigiye kubisubiramo ikubita rwose mu Venturo. Nyamara birengagije ko rwose icyo gihe abari barwanya abari banashyize hasi intwaro ku bushake bazi ko bagiye guhumvikana ubu ngubu noneho babonye ko nta mpuwe bafitiwe nabo bagomba kwirwanaho nta kindi kintu na kimwe bafite usibye kurwana bazarwana nimushaka mu byange cyangwa mu byemere igihe cyose mwanze ibiganiro ubu ngubu no kugira ngo ahubwo muzaziza n'ibintu by'ibiganiro bizagorana kugira ngo bongere kubizera aho bigeze kwemera ibiganiro byo biragora kongera kubizera bamaze rwose kubona ko na wizera umwana w'umuntu cyangwa suwizera umwana w'umuntu avuga ubwo rero ku ruhande rwa FARDC nibashaka rwose barambika intwaro hasi bashaka ubundi buryo kuko iki inzira y'intambara yo biragoranye ko bazayitsinda inzira y'intambara biragoranye ko bazayitsinda ubwo ni 23 yanungutse abantu 1,500 abasore n'inkumi bagiye nabo kwinjira muri 23 kuri uyu munsi cyane rwose hariya muri rubaya twabiberetse uburyo buriraga amamodoka bishimye bari proud mutagira ngo nagahato cyangwa se ni kwa kundi Kongo yo yemera igashyiraho n'ibihembo kugira ngo abantu binjire mu gisirikare biri opposite y'ibi ngibi kuko bo bagiye batsira imodoka ku muhanda umuntu wifuza yinjire abasore urubyiruko imodoka bari bazanye zahise zuzura ndetse rwose ubona hari nabenshi bagishaka kwinjira ni ikintu rwose cyagaragaje ko abantu bashaka kujya guharanira kugarura amahoro hari mu burasirazuba bwa Kongo abantu bashaka kujya kurengera izinzira karengane urubyiruko twavuga ko rwose rwagaragaje patriotisme iri ku rwego rwo hejuru yego urubyiruko rwagaragaje patriotisme yo ku rwego rwo hejuru ngayo nguko rero iyo ni 23 n'ubundi turacyari muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo mbibutsa ko iyi Allazo TV show mu kiganiro gisanzwe n'ubundi tusanzwe tubagezaho byinshi bitandukanye bibera muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri kumva bwana Eddie ndetse na bwana Clovis murumva ko duhari n'ubundi turacyari turacyakomeza n'amakuru menshi cyane agiye atandukanye muri mitumbala hanga muri sake n'ubundi FRDC Sadek baguye ye mukaga barashweho bombe idasanzwe 15 bahita bapfa abandi ntibaramenyekana kugeza kuri uyu munsi wa none kugeza amajinga ya ni mu masaha atambutse nibwo iyi bombe yaturikijwe nyuma yuko bakoresheje heavy weapons M23 intare za sarambwe nazo zabasubije mu buryo budasanzwe abantu 15 rero bahise bahagwa ndetse yewe abandi baracyashakishwa FRDC Sadek baracyahurika cyane rwose baracyahurika bakomeje guhura n'akaga bombe karahabutaka yabamishwemo urumva ko yahise icagagura abantu benshi amaguru abenshi bapfuye urumva ko abantu 15 bahise bapfira icyarimwe muri ako gace yatewemo mutaza kugira ngo nibo bonyine bapfuye kuri uyu munsi abo nabi yo bombe yahitanye ariko mu bice byose twabonye ni bombe imwe yahitanye abo bantu bangana gutyo kandi bibuke ko ibintu byabaye hari naho bita rwose za ni za chimoka hari n'ibindi bice byabereyemo imirwano tutarakora ibarura neza ngo tubashe kukusanya imibare bitewe n'uko bikigoranye urugamba rutararangira mu by'ukuri kuri uyu munsi imibare y'abantu bitabye imana nituza kubibabwira muri uwo mirwa kuri uyu munsi bapfuye nk'udushwiriri ubwo turabigarukaho n'ubundi neza gatanu kuri gatanu ntabwo tujya tubicikwa raporo zigenda zisohoka ariko natwe tuba ba mbere mu kuzisoma tukaba ba mbere n'ubundi mu kuzibagezaho urumva ko byinshi turabifite rwose tunakomeza n'aya makuru agiye atandukanye reka twerekeze n'ubundi mu ntambara iri kubera muri Nyiragongo ahangaha n'ubundi abantu abaturage abasivile barashwe umwe ahita apfa ahita hasiga ubuzima ubwo bari baburiwe n'ubundi uyu nguyu yapfuye ubwo yari ari mu modoka muri Kibati aha muri aka gace nibwo uyu muturage yaje gupfa kugeza na n'ubu ntago rwose umutekano muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bisa naho bigoye muri Nyiragongo rero abasirikare ba FRDC baje kugira gutya banyura muri humye M23
barasa abaturage cyane rwose urumva ko yageze iti bakwizamo amasasa adasanzwe abaturage ariko muri Kongo mwabantu mwe iyi miryango nkuko wabitakanye uko yabitsangaje imiryango mpuzamahanga n'ibihugu bitandukanye kuva muri East Africa kugera ku rwego rw'isi hakabaye hari abantu bahaguruka bakamagana ubu bwicanye bukorerwa abasivili kubera ko umusivili ni umuntu rwose ubudafite uruhande cyane cyane nariho nimba uri kurwana intambara hangana n'umusirikare mugenzi wawe kuko niwe twavuga mwanzi wawe umutu urage ntabwo ari umwanzi wawe nta ntwara afite ntiyakwatatse ntiyakubujije kurwana kubera iki ujya kurwana mu baturage iki ni igikorwa kigaragaza ubugwari kuba ugiye kwica umusiviri ni ubugwari bukomeye cyane kuko bigaragara ko wananiwe urugamba ahubwo ushaka kujya kwihorera mu basiviri ariko ibingibi n'ubundi bisa naho intare za sarambwe n'ubundi zatabariye ku gihe zigahita zibamisha mu rufaya rw'amasasu zirabashwanyaguza ariko urabona ko akongo mu gihe cyose ikinatekereza kujya guhangana n'abaturage ni kigaragaza ko ari yo nyine nubundi nyirabayazana w'iyi ntambara ni kigaragaza ko nubundi ari yo yica abaturage kuko iki ngiki nubwo abantu babirirwa bashinja ibihugu ibindi uyu mutwe kongo kuba ari we ushoje intambara washoje intambara bigaragaza ko ubwo kongo ari yo yica abaturage twarabivuze muri za mugunga za Amerika zigashaka kubishyira ku bindi bihugu ariko ibi ngibi nibiye bibera ikimenyetso mu mahanga nubwo abibona ariko adashaka kubyemera igihe kiza gira noneho babure n'ikintu cyo kubeshya gihe kizagera n'ubundi babura icyo kubeshya kuko ntago buri gihe ariko bazahora abafite n'ubundi byo kubwira abaturage bababeshya ubwo ikindi twasorezaho bwana Clovis nuko kugeza amaginga ya muri Masisi abasivile rwose bashanga baburiwe bidasanzwe bahita bahunga bahungira hafi ya za bitonga abaturage rero bakomeje kugenda bahunga ku bwinshi urumva ko kuva mu bice bigiye bitandukanye cyangwa se bitewe n'umutekano muke muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuvamo muri ibi bice bisa naho biri kugenda biba nkaho ari intego ya buri munsi uko abaturage bari guhunga ariko n'ubundi twarababwiye umuntu wa kugira ngo ajye gupfira mu gace ke akizirikemo yabahunze akerekeza mu bice birimo umutekano akazagaruka nyuma wenda intare za sarambwe zahabohoje kuko intego ya buri munsi n'ubundi kuri abaturage urabona ko bari kubyumva bari kugenda bahunga bava mu bice rwose bitarimo umutekano berekeza mu bice bigiye bitandukanye gusa nuko bikomeza kurya ruhande rwa Kongo kubona abasivili cyangwa se abaturage bahungira ku ruhande rw'intare za Sarama ni ikisebo bahita babona ko nyine n'amahanga ari bubone ko n'ubundi bari guhunga umwanzi kuko umwanzi wabo ngo ni FARDC umwanzi wabo n'ubundi ni FARDC none ntago ari ibintu bigaragara ni ibintu bigaragara kuko ntago wajya gukomeza kwizirika mu gace kawe ngo wenda ngo wafite imitungo n'ibindi n'ibiki mu gihe ubona nta mutekano ari cyangwa se ugiye kuwapfira waba werekeye mu bindi bice kuko twabonye twabonye ko nta muntu wo ku ruhande rwa FARDC ubitayeho cyangwa se kuri leta ya Kinshasa kandi batabarane usige mugenzi wawe nubona rwose ari umwana usigaye ku nzira ntumuceho mujyane buriya wabona wabona uwo muntu roko yari uzaba umuntu w'ingirakamaro ku gihugu cyawe kandi n'ubundi gukomeza kurwanirira igihugu nicyo bashaka wabonye ko bagiye kubohora igihugu aba baturage bashaka kubohora igihugu bose abatazi kurasa bagiye kwiga kurasa bunagana yuzuye yuzuye ariko baracyashaka n'abandi ntago bahagarara nyaboneka cyane rwose abantu baracyashakisha abandi gusa hari ababa baramaze guhunga wenda barageze mu bice bigiye bitandukanye birimo security mujye mukangurira n'abandi rwose mubabwire ibice murimo birimo umutekano berekezemo ndetse n'amayira meza wacamo kubera ko ushobora guhunga ukagwa mu biwaza rero bikakumerera nabi ikindi kandi namwe mwageze mu bice byose birimo umutekano mujye mwirinda n'ubundi gukomeza kujya mu bice birimo FARDC kuko iyo babimenye ko wagiye mu bice bya M23 ukaramuka niyo waba ugiye kugura ikintu cyangwa se ugiye kureba umuntu mu bice birimo FARDC
noneho bakwica nabe. Ntabwo mwabibonye ko mu minsi yashize hari abamama bajyaga bafata bakavuga ngo ni abagore ba Emuventura, ngo nuko wenda bacururiza mu bice birimo Emuventura bagata bavuye muri Goma bakajya muri za Sake na za Masisi igihe bari bahafite na za Minova igihe bari bahafite, baragarukaga mu mujyi wa Goma rwose bakazengerezwa mu buryo budasanzwe, babwira bati rwose mwe mukorana na n'izi ngabo za M23 kubera guhora batsindwa ku rugamba bibazaga uburyo byagenze bikabacanga cyane rwose bibazaga uburyo byagenda bikabacanga. Gusa rero ibi nama urugamba ruracyarimo, intambara iracyakomeye kuri uyu munsi. Turaza kugenda tubabwira imibare ariko mu bice bigiye bitandukanye bya Rutobogo, mu bice bitandukanye bya Kimoka, intambara hano hose yagiye ba, turacyari kugerageza kureba imibare yabitsabye Imana, turacyareba amakeko bunago turazimenya urugamba rutararangira, intwaro zafashwe, ibyo byose turacyabikusanya. Bwana Mupenda aracyagerageza kugenda nakorana n'abakozi ba Croix Rouge kugira ngo barebe imibare y'abagiye rwose bitaye Imana, kandi yambwiye ko hari n'abaturage bari kugerageza kujyana kwa muganga kugira ngo babiteho bakomerekejwe n'ibisasu bya FARDC. Urumva ko ari mu gikorwa cyiza cyane cyo gutabara. Ubwo rero naza guhugukaraza kuduha neza neza imibare y'abamaze kuba bicwa, abamaze kuba bafatwa cyase za mateko ndetse n'intwaro, kuko tuzi ko kuri uyu munsi za mateko ari nyinshi cyane. Yego, nibyo koko, urakoze cyane bwana Clovis. Araga kuri uriko kaseki gatangaje shaka gusorezaho, ntago kari muri Kongo, ndabona amasaha nubwo yatujyanye. Umuntu wari warapfuye baranamushyinguye hano mu karere ka Ruhango hagenda haba ibitangaza, yagaragaye mu ruhame ari muzima. Aya ni amakuru yatangajwe n'ikinyamakuru BTN, ntago ari ibihuha, yagaragaye uwo bita Hakizimana. Rero yari yaranashyinguwe nubwo atari yo ngingo kaba kagomba gucamo. Ni ibitangazamakuru byinshi bitandukanye byabigarutseho. Ubwo ntacyo tuzanabigarukaho ni mu bijaka. Nukureba uyu. Ngayo nguko, mukomeze kugira byiza ibiganiro byacu byo nakagaruka. Ciao ciao.